Reka tuguhe ikaze wowe ukurikiranye ibiganiro bya Rerwema Solutions. Uyu munsi twaguteguriye cya kiganiro mwasabye muri benshi hirya no hino ku ma YouTube TV nakoreyeho ibiganiro nka Rose TV Show na Isimbi TV. Mwakomeje gusaba cyane ngo mbabwire uburyo mwasohoka mu madeni mu bintu mwasabye byose. Icyo cyari ku isonga, nkaba rero ngarutse mu biganiro nkoresheje noneho YouTube channel yanjye bwite Rerwema Solutions, kugira ngo rero utazacikwa n'ibiganiro byose kandi byinshi cyane tugiye kugutegurira muri iyi myaka byibura 15, ibiganiro byiza cyane aho utazajya ukenera kubeshywa muri title z'ibiganiro kugira ngo ugafungura YouTube channel title ugasanga ibintu bakubwiye nta birimo. Hano uzajya ukurikirana ikiganiro ugira inyota n'inzara yo kukireba kirangire kandi wifuze ko hakurikiraho ikindi, mu rwego rero rwo kubafasha gukemura ibibazo byinshi cyane mu buzima dukoresheje ubwenge dufite n'ibitabo dusoma hirya no hino n'abantu b'abanyabwenge duhura nabo bagenda batuvungurira ku bundi bwenge bwabo. Mu rwego rwo kugira ngo hatagira ikintu kigucika, ni uko wakanda subscribe, kandi hirya ya subscribe hari akazogera ukagafungura ugahitamo all cyangwa tous byose, kugira ngo hatazagira ikiganiro na kimwe kigucika, kuko buri munsi tuzajya dushyiraho byibura content nk'ebyiri kugira ngo byibura tube consistent kandi tubashe kugufasha. Reka rero tugusabe ukande kuri subscribe, ufungura akazogera uhitemo byose hano hasi, kandi ukore kuri share, ukwirakwize ibi biganiro by'ingirakamaro mu nshuti zawe zose zumva ururimi rw'ikinyarwanda n'ikirundi, kugira ngo bibashe gufasha abantu benshi. Ukande like kandi ujye muri comment tuganire, twuzuzanye, umbwire ibyo wifuza ko ngukoreraho ubushakashatsi, umbaze ibibazo, nzasubiza buri muntu wese uzabaza ikibazo. Ikindi, nabonye abantu benshi bifuza nimero yanjye, nakomeje kuyibima ariko barahatiriza ari benshi. Ni 0788350275. Uri hanze y'igihugu ukoresha akamenyetso ko guteranya 250 788350275. Ushobora no gutera inkunga iki kiganiro kubera ko ari ikiganiro kizamara imyaka myinshi. Ni ikiganiro gikeneye ibintu byinshi cyane, harimo nk'aha inyuma mureba hakwiriye kubaho tableau yo kwigiraho, dukwiriye kugira ama projecteur, dukwiriye kugira ibyuma bifata amavideo bikeditinga bikagira gute, byibuze iyi channel ikazaba iri professional yujuje ibyangombwa byose mukeneye kugira ngo mubashe guteza imbere ubumenyi bwanyu mufite mu byo mukora byose. Tuzanyura muri domaine zose dufashe buri muntu wese. Turaje rero turatangiye n'ikiganiro cyacu, uburyo bwibura bugera ku 10 bworoshye bwagufasha kuva mu madeni vuba vuba wihuse. Turabanza, uburyo bwa mbere ni ugukora list ya buri muntu wese, ya buri kigo cy'imari cyose ufitiye amadeni, ugakora liste yayo yose. Hari uburyo bubiri, hari ubwo bita snowball method cyangwa se n'uburyo bwa kabiri bita avalanche method. Uburyo bwa mbere snowball method, ubasha guhera ku kadeni gatoya kandi gafite taux d'intérêt cyangwa kadafite intérêt, ubwo niko kabanza, ukagera ku deni ritoya nanone rifite intérêt iri hasi, ugana ku ideni rinini rifite taux d'intérêt yo hejuru. Nibwo buryo ugomba gukurikiza. Hanyuma icyo ukurikiza rero mu gutangira kwishyura, uhera kuri ako gatoya, amafaranga yose ubonye yagenewe kwishyura
ukahera kuri ako kadeni gatoya, ukurikizaho ukurikiraho agakurikira, ugenda wishyura kamwe kamwe. Ushobora no kwishyurira rimwe bitewe na échéance. Buri deni naryo ukagira amafaranga make ugenda uryishyuraho ukurikije échéance ufite, ariko wishyura make make ukazageza igihe uyarangirije yose. Kubera iki iyi methode ariyo nziza ugereranyije n'iya kabiri nababwiye nza gusobanura mu kanya, nuko uko ugenda ushobora kwishyura akadeni gatoya, psychologically bigufasha kumva neza ko n'irinini uzarishobora. Kandi iyo usubije amaso inyuma ukareba mu mezi ashize ayo umaze kwishyura, biguha icyizere yuko na rya rindi rinini uzarishobora yose akava mu nzira. Methode rero ya kabiri, ya yindi nababwiye yitwa average method, nuko ushobora noneho guhera ku ideni rinini cyane kandi rinafite taux d'intérêt iri hejuru cyane, noneho akaba ariyo ugenda uheraho wishyura hakazaheruka kariya kanyuma gatoya. Ubwo rero ubwo buryo nubwo bugoye cyane, ariko nabwo burafasha, bukabafasha abantu bafite amarangamutima ari hejuru cyane mu kuyajera, mu guhangana n'ibintu bikomeye. Birabafasha mu kugenda bihuta cyane mu kwishyura amadeni yabo. Icya kabiri, uburyo bwa kabiri wakoresha kugira ngo uve mu madeni wihuse, ni ugukora bije yawe neza ya buri kwezi. Bije ya buri kwezi, ibi bya bije tuzabiganiraho mu kiganiro tuzagirana ejo. Bije ya buri kwezi kandi ukayigenderaho, ukayirespekta. Mu rugo mpora mbabwira yuko mu buzima bwa buri munsi ntabwo niba uri umwana ukiba mu rugo ariko wigenga ku mafaranga, ntabwo umuyobozi wawe mu rugo ari papa cyangwa mama, ntabwo wowe papa na mama mu rugo umuyobozi ari umugabo cyangwa umugore. Umuyobozi uruta abandi uyobora urugo ni Imana, hanyuma agakurikiraho bije yo kugenderaho mu gucunga umutungo w'urugo, cyane cyane amafaranga. Ugomba kugira discipline rero. Discipline nayo ni ikintu tuzaganiraho ukwacyo, ni ikiganiro tuzafata ukwacyo byibura iminota 20, tukabiganira tukareba ukuntu umuntu yagira discipline imukontorora, akayigenderaho kandi akubaha cyane, akoresheje uburyo bw'iyo discipline. Muri iyo bije tuzarebera hamwe twandika, igihe tuzaba dufite tableau ahangaha tuzandika, dukorane bije, byibura tugire template ya bije, aho buri muntu wese azabasha kwikorera iye bwite ijyanye n'urugo rwe cyangwa se n'ubuzima bwe bwa buri munsi. Bije rero ikaba ari uburyo bwa kabiri. Bije ugomba kuyirespekta, ukayitondera, ukayigenderaho umunsi ku wundi, kugeza igihe byibura hamenyekaniye amafaranga ukenera gukoresha ku kwezi. Bigenda bite ngo umuntu amenye amafaranga akeneye gukoresha ku kwezi? Nta bundi buryo buhari, ni ugufata ikayi n'ikaramu ukajya wandika buri kantu kose ukoresha buri munsi, ugatanga akantu kose utangaho ifaranga buri munsi. Niyo yaba ari igiceri, mwibuke ko ibiceri 10 bibyara inoti, ibiceri 10 by'ijana bibyara inoti y'igihumbi. Nta kunegirija igiceri icyo ari cyo cyose wasohoye. Ukamara rero iminsi 180, aribyo bihwanye n'amezi 6, wandika buri kantu kose, noneho ugakora moyenne. Iyo moyenne ubonye burya ni plus ou moins niyo mafaranga uba ukeneye, ari agereranyije, atajya munsi cyangwa ngo arenge cyane buri kwezi, agendanye na dépenses zawe za buri kwezi. Reka rero turebe uburyo bwa gatatu bwagufasha gusohoka mu madeni vuba vuba ufitiye abantu. Ni ugukonsolida amadeni yawe. Consolidation y'amadeni cyangwa consolidation bivuze iki? Bivuze
gufata banki ni ikigo cy'imari, ni urugero. Niba ufite amadeni mu bigo by'imari nka 3 cyangwa 4 5 bitandukanye cyangwa se 2, ni ukugenda ubwo navuze amadeni noneho y'abantu basanzwe yo ntabwo arimo, navuze noneho amadeni ufite ibigo by'imari uyakonsolida ute, ureba ikigo cy'imari mukorana neza kuri taux d'interet ntoya, ukagisaba kukugurira amadeni ufite mu bindi bigo by'imari yose, noneho akaba muri banki imwe, mu kigo cy'imari kimwe, akaba noneho aho kurwana n'utumonta twinshi wishyura buri kwezi hirya no hino n'ama échéance atandukanye, ideni rikaba rimwe mu kigo cy'imari kimwe, plan de remboursement imwe na échéance imwe, none ukajya urwana no kubona monta imwe, aho guhora ushaka twinshi cyane wishyura hariya na hariya na hariya. Ibyo bikagufasha noneho kugabanya stress n'umuzigo w'ideni ukuri ku mutwe. Tukarebera hamwe rero uburyo bwa 4 bwagufasha gusohoka mu madeni vuba vuba, no gushaka izindi source de revenu, ahandi hantu ukura amafaranga uko yaba angana kose. Ni ukuvuga ayo mafaranga akaba yagufasha rero kwishyura amadeni. Aho usanzwe ukura, ni ukuvuga mu kazi usanzwe ukora ka buri munsi, ntabwo hahagije, niyo mpamvu amadeni akuremereye. Birakwiriye ko ushakisha iyindi source de revenu. Reka dufate nk'urugero, niba hari impano ufite abantu bakeneye hariya hepfo ku isoko. Njya mbona abantu batanga amasomo online, ibyo byakwinjiriza amafaranga. Hari abantu batanga amasomo bakigisha abana batandukanye hirya no hino ku mugoroba nyuma y'akazi, bakajya kwigisha mu ngo zitandukanye hirya no hino nyuma y'akazi. Ba bantu zango bakaguhemba, ukabona akazi. Ushobora kuba uri umushoferi ugakora taxi ku masaha ya nyuma y'akazi. Ni ibintu byinshi bitandukanye, hari uburyo bwinshi nzababwira bitewe n'impano ya buri muntu yiyumvamo. Iyo mpano ukayigurisha, nicyo Imana yaguhereye impano. Impano zigomba kubyara, zigomba kukwinjiriza impano ufite. Ushobora kuba uzi kuririmba, ufite ijwi ryiza, ukaba waririmbira abantu bakaguha amafaranga. Ukaba wakora indirimbo ukayigurisha ku maradiyo atandukanye hirya no hino. Ushobora kuba uzi kwandika ibitabo, igitabo ukacyandika, abagisoma bakakigura, bakagura hard copy, bakagura soft copy, bikakwinjiriza amafaranga atandukanye. D'ailleurs mu bantu benshi nzi bafite amafaranga menshi, ni abashoboye kwandika ibitabo byinshi bitandukanye, bakabishyira en ligne online, bikagurwa n'abantu benshi, ibindi bikaba biri hard copy. Ni ibintu byinshi cyane. Ushobora no kuba ibyo abandi twita inararibonye, cyangwa se aba expert mu kintu runaka, ugatajya ukora expertise, ugakorera abantu consultance mu bintu bitandukanye, nabyo byinjiza amafaranga menshi, kandi noneho bitakubujije n'akazi ukora. Tuzareba by'umwihariko ku bantu bazaza muri consultance, cyangwa se bahamagara tugakora consultance, nkabakorera ubujyanama dukurikije ibibazo bafite mu rwego rwa finance. Nkababwira noneho buri wese ku giti cye en privé uko yabigenza bitewe na situation ye, kuko aha ni muri rusange, ntabwo twanosha kuri buri muntu wese ngo yisangemo. Ariko umuntu ku giti cye we ashobora bitewe na situation ye arimo, kubona inama zimukwiriye kandi zamufasha kwihutisha iki gikorwa. Tugeze rero ku buryo bwa 5, mbabarire. Uburyo bwa 5 bwagufasha kwihutisha vuba vuba gusohoka mu madeni ufite, ni ukugurisha ibintu
bitari ngombwa. Ndibuka ko nigeze kubabwira mu kiganiro ngo kenshi na kenshi dufata ibintu mu madeni cyangwa se dukoresheje amafaranga y'abandi tukagura ibintu bidakenewe kugira ngo twempresiyone rubanda nabo batari budushime batanatwitayeho. Hari ibintu rero mu nzu iwawe, mu rugo iwawe, uhereye mu cyumba waguze amafaranga menshi biri aho ngaho bitagikenewe utajya unakoresha, uhereye ku nkweto, uhereye ku myenda yo kwambara, bishakira abantu babigure. Amafaranga bivuyemo ako kanya rwose utazuyaje uhite uyashyira ku yandi ukoresha wishyura amadeni. Ibyo biragufasha cyane. Hari abantu bafite ibyuma bya siporo batagikoresha, hari abantu bafite ibitanda byinshi batagikoresha kuko wenda byaryamagaho abana none barigendeye. Niba umusore wawe aherutse kurongora hari igitanda yaryamagaho kandi hari icy'abashyitsi, hari n'icy'abandi bana, gurisha icyo gitanda. Gurisha biriya bikoresho bya siporo biba mu rugo utagikoresha. Gurisha ariya magare, gurisha ziriya televiziyo zindi zitagikoreshwa, ubishyure amadeni n'ibindi bitandukanye. Buri wese nareba mu rugo arasanga ibintu byinshi yagiye agura, hari ibikiri bizima, ari ibishaje, byose biba bikenewe. Hari undi muntu hariya hanze ubikeneye kandi yabitangaho amafaranga aho kugira ngo ajye kugura ibintu bishya. Ubundi buryo rero bwa gatandatu, ugomba gukoresha n'ubwenge bwose andi mafaranga aje agutunguye ku yari ateganijwe kuza muri bije yawe uku kwezi. Bigenda bitereka, dufate nk'urugero, niba hari umuntu wari ugufitiye ideni akagira atya noneho yari yarakwambuye waranayahebye ayo mafaranga ukabona arayaguhaye, ni uburyo bwiza ubonye, ni opportunity nziza ubonye yo kwihutira kuyishyura amadeni. Ihutire rwose wihuse kwishyura rimwe mu madeni ukoresheje ayo mafaranga. Hari abantu bajya bahembwa nanone ukwezi ngo kwa 13. Hari abantu bafite ahantu bakora noneho mu gihe cy'umwaka urangiye bakabaha ukundi kwezi kwa 13. Kuriya kwezi gukoreshwa cyane cyane mu kwishyura amadeni. Hari abantu ku kazi kabo babaha misiyo bakakongeraho n'amafaranga muri misiyo azagufasha. Yafate neza, ucunge neza, utayamara ahubwo usigaze ayo kwishyura amadeni n'ibindi. Hari uburyo bwinshi cyane, buri muntu wese ku giti cye. Twibuke ko mu kiganiro tuvuga bikeya, ariko en privé ngewe nawe nshobora kukubwira ibindi byinshi cyane byagufasha kwihutira kuva mu madeni muri ubu buryo, kuri buri ngingo turimo kuganiraho ahangaha. Ingingo ya 7, wowe kabyarawe, iragufasha gusohoka mu madeni vuba vuba. Ni ugukora epargne, ni ukwizigama, kuzigama kuri buri mafaranga yose wabonye. Zigira icyo uzigama, ntukayakoreshe yose. Yayandi atarasigara, banza ugire icyo uzigama mu mafaranga ufite. Uzigame kuko ejo niyo uzakoresha wishyura amadeni. Turi kumwe? Kugira uko uzigama. Hanyuma kandi turabona n'ubundi buryo, uko ugenda uzigama ni nako kandi ugomba guhagarika kugura ibintu bitandukanye. Guhagarika kugura ibintu bitandukanye bidakenewe cyane muri uku kwezi. Twibukiranye ko ugomba kugendera kuri bije ukayubaha kuruta uko wubaha umugabo wawe, ukayubaha kuruta uko wubaha umugore wawe, ukayubaha kuruta uko wubaha papa na mama n'abandi bantu bose bagushinzwe muri ubu buzima. Ugomba kubaha
bije mbere ya byose. Ubwo rero mu kubaha bije harimo kwirinda kugura ibitariho, hanyuma niba iriho kandi ukareba niba icyo ari cyo cyangombwa, niba hari icyo wagabanya muri bije nabyo bikavamo. Tugiye gukurikizaho rero ubundi buryo bwa munani bwagufasha gusohoka mu madeni, ni DIY. DIY ni abbreviation. Aka kantu tuzagakoraho ikiganiro kinini cyane mbereka uburyo burenga 50 bwa DIY. Mu magambo ahinnye y'icyongereza ngo ni do it yourself. Byikorere wowe ubwawe. Ni ibiki wikorera wowe ubwawe? Ni ibintu byose umaze iminsi utangaho amafaranga wishyura abandi ngo babigukorere, kandi wowe washobora kubyikorera ubwawe. Biriya bintu byose abandi bagukorera birashoboka ko wabyikorera wowe ubwawe. Hari ugufura imyenda yawe yo mu rugo. Abantu benshi barafurisha, bazana abantu bakabafurira, kandi urashobora kubona umwanya wo gufura wowe ubwawe, ugafura imyenda yawe. Koza imodoka ugomba kujya mu kinamba ukabyiga, wamara kubyiga ukajya wiyogereza imodoka yawe, kuko amafaranga wishyura mu kinamba woza imodoka ni menshi cyane. Reka dufate nk'urugero, niba woza imodoka 3 mu cyumweru, hari n'abayoza buri munsi. Reka dukore imibare isanzwe, ahantu bogereza imodoka make wenda ni 5, tuvuge mu cyumweru turakuba 3 bibe 15, mu kwezi turakuba 4 bibe 60,000, nidukuba 12 ni 720,000. Urabona amafaranga utakaza mu kogesha imodoka ku mwaka ko ari 720,000. Ni amafaranga menshi cyane. Kandi ibi bintu nkubwira ngo DIY, do it yourself, umuntu wese washoboye kugura imodoka ntabwo byamunanira kuyoza. Nubwo wavuga uti simbizi, wa munsi ujya kogesha imodoka wakwitegereza neza bariya banamba uko bayoza, nawe ubwawe ukayoza kandi ukayikesha. Mbere ugashaka indi saha cyangwa amasaha 2 ahagije mbere yo kujya ku kazi, cyangwa muri weekend wowe ukajya wiyogereza imodoka yawe. Do it yourself. Reka turebe ubundi buryo. Umubiri wacu ufite 2/3 byose bigizwe n'amazi. Ni ukuvuga ko tugomba kunywa amazi mbere yo kurya n'ibiryo kugira ngo tubeho neza. Amazi arakenewe. Umuntu ungana nkanjye akeneye kunywa litiro byibura 3 ku munsi. Ikiriya gicupa kinini cya litiro, reka tuvuge ko abantu batabyubahiriza benshi kuruta ababyubahiriza, ngo buzuze litiro 3, ariko byibuze rwose wakabishe ukwiriye kunywa litiro y'amazi ku munsi. Litiro rero, cya gicupa cya litiro reka kigura amafaranga 800 kugeza ku 1000. Amafaranga 800 ku munsi, kandi ukwezi gufite iminsi 30 ni 24,000 by'amazi ugura. Twakuba 12 tukabona 288,000 utakaza ku mazi ugura yo kunywa buri munsi. Kandi nyamara uguze icupa rya litiro risanzwe ryagenewe gutwara amazi, ukajya uva mu rugo wowe wayatetse ukayagendana, ukanywa y'amazi ategetswe ku kigero byibura cya litiro 1 ku munsi, andi kuko nibyo turya burya biba birimo amazi. Kandi ayo mazi yo mu biryo yo ntabwo abarwa muri yandi za litiro 3 nakubwiye zitegetswe byibura. Urumva ushobora rero kumara umwaka usevinze hafi 300,000 kuko amazi uyitekera mu rugo iwawe ukayagendana. Ushobora rero no kugura
hari ibisorori byiza cyane bashyiramo ibyo kurya kandi bishyushye kugeza saa sita ku kazi, ukajya urya ibyo kurya byawe wivaniye mu rugo, ukabigendana mu modoka yawe, hanyuma muri biro yawe saa sita ukabipfundura muri poze ukabirira aho ngaho na ya mazi yawe, aho kujya muri resitora. Kubera iki? 5,000 utanga muri resitora, 5,000 utanga muri resitora buri saa sita, niba ukora iminsi 5 mu cyumweru ni 25,000, mu kwezi ubwo ni 100,000, mu mwaka ni 1,200,000. Ni amafaranga menshi yakwishyura ideni mu gihe cy'umwaka rinini, yakuraho percentage nini cyane. Hari n'utundi twinshi cyane, nzakubwira amabanga yandi ku tundi twinshi cyane uzagenda ukoresha ideni rigashiramo vuba vuba muri ubu buryo bwa DIY. Mfite uburyo bugera kuri 50 nakubwira hatari muri iki kiganiro, bikagufasha kwihutisha kuva mu madeni vuba vuba. Uburyo bwa 9 rero ni ukwizirika umukanda. Ntabwo ari ngombwa ko urya 3 ku munsi kandi ufite ideni. Rya rimwe rihagije mu gitondo, nimugoroba uze kurya nk'umugaragu. Saa sita uyisuprime, ntiwongere kurya saa sita ugifite ideni, kuko 5,000 ukoresha saa sita cyangwa se 2,500 cyangwa 3 ni amafaranga menshi cyane kuri range y'ukwezi, yagira icyo yishyura kinini cyane kuri rya deni ufite rikagabanuka. Ni nako bimeze mu bindi bintu byose ukoraho depanse. Genda wizirika umukanda, uragerageza kugabanya no kubona andi mafaranga yafasha kwishyura ideni ufite. Uburyo rero nsorejeho atari nabwo bwa nyuma ni ukwirinda kugura ibintu bitari ngombwa. Abantu bakunda guhura n'ibintu bakagura. Hari ibiba bitari ngombwa, hari ibiba bidakenewe, hari kandi cyane ibiba bitari kuri ya bije yawe ugenderaho ya buri kwezi. Gerageza wirinde igishuko cyose cyagushora mu kugura ibindi bintu. Niba uri umuntu wo mu kabari, gerageza byibura uve ku nzoga mu gihe ugifite ideni. Gerageza wirinde entertainment, imikino, kujya mu mikino ituma ukonsoma ibitari ngombwa. Niba ufite televiziyo iwawe mu rugo, rebera imikino iwawe mu rugo. Yewe nibiba ngombwa nabyo, niba abonoma yayihenze nayo uyihagarike igihe cyose waba ufite ideni. Reka mbashimire uburyo mwakurikiranye iki kiganiro, mbashime cyane, mbasaba mbibutsa gukanda subscribe, mbasaba kujya muri comment hano hasi mukandika ibyifuzo byanyu, icyo nabafasha, icyo nabakorera. Nzajya nsoma buri cyifuzo cya buri muntu wese, musubize mu buryo buri private. Nibiba ngombwa ujye wandika kuri WhatsApp 0788350275, maze ungezeho icyifuzo cyawe, ndebe icyo nagufasha muri ubu buzima. Tuberanyeho gufashanya, nk'uko umugezi udashobora kunywa amazi yawo bwite, ahubwo amazi y'umugezi akanyobwa n'abandi bantu cyangwa n'ibindi binyabuzima. Nk'uko igiti cyera imbuto nziza kitarya imbuto zacyo bwite, ahubwo imbuto zikaribwa n'abandi bazikeneye n'ibindi binyabuzima, nk'uko amazi y'inyanja
ntacyo ayimarira yo ubwayo, ahubwo akamarira ibindi binyabuzima. Nguko uko twese dukwiriye kuba magirirane muri ubu buzima. Reka rero mbashime kandi mbakangurire mbibutsa cyane subscribe, kuko dukwiriye kudacikwa n'ikiganiro icyo ari cyo cyose gifite akamaro cyaduteza imbere muri ubu buzima dusigaje imbere yacu. Cyane cyane urubyiruko nirwo ruba rugitangira kwinjira muri ibi bintu. Tuzarebera hamwe abatazacikwa, cyane cyane muri commentaire, abazabaza ibibazo byinshi, abazakenera inama n'inyunganizi n'ubundi buryo butandukanye. Twese turi kumwe. Reka mbifurize umugoroba mwiza, naho ubutaha mugire umugoroba mwiza cyangwa igitondo cyiza bitewe n'aho muherereye, cyangwa mugire umunsi mwiza. Ciao ciao.